Muraho neza nshuti bakunzi ba Sha Magic, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza, nizere ko mukomeje kugubwa neza. So nshuti zanjye, uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo twakora imiteja. Ni uburyo bwiza ndetse uburyo bworoshye cyane wakoramo imiteja. Ndi butangire nkora ikintu bita izi ni inyama z'inkoko nafashe nkatamo uduce duce, nkatamo uduce turi moyenne. Ubundi nyuma yo kuba nazikatamo nta kindi ndaza kuzisiga ibirungo, ndetse nimara kuzisiga ibirungo ubundi nziteke. Murebe uburyo nabikoze, ni uburyo bworoshye cyane ndetse buri wese yakora mu rugo aho waba uriho hose. Ni imiteja iraba iryoshye cyane. Uko tubizi imiteja ni amasupu amwe n'amwe ndetse ni imboga tugenda twifashisha kenshi iyo washatse guteka mu rugo uri kumwe n'abashyitsi ndetse cyangwa urimo uratekera famiye bisanzwe. So muri uburyo nabikoze ni uburyo bworoshye kandi cyane. Ahangaha nta kindi ngiye gukora uretse kuba nategura icyo nakwita ibyo turi buze kurungisha ariyo marinating. Naza kumarinatinga nkoresheje nakoresheje poivro imwe, nkoresha igitunguru ndetse ndaza gukoresha na hayi kugira ngo ndabisya neza. Ubundi nimara kubisya muri ka blender kanjye, ubundi nze kubyongera muri ziriya nkoko mwabibonye. So guys, mukomeze murebe. Mbere yuko dutangira buri kimwe cyose, ndakomeza mbingingiye mbabwire ngo subscribing hasi hariya mureba kugira ako kantu k'umutuku mubona subscribing, ndetse ukande no kukazogera kugira ngo buri gihe iyo nshizeho video ujye uba uri mu bambere bayireba. Guys, nkuko mubizi ni ama episode ntago biteze kuzarangira, ni receipt per receipt. Umunsi ku wundi nzajya mbagezaho utuntu dushyashya. Rimwe mu cyumweru nibwo uploadinga, mukomeze mubyibuke. Utuntu dushyashya muzajya mukomeza muturebe, uburyo natetse, uburyo nateguye muzajya mukomeza mubirebe. So rero nta kindi ngiye gukora ahangaha uretse kuba na blendinga biriya bintu byose, ubundi ndaza gushyira mu nkoko zanjye. Mukomeze mwenjoyinge uburyo nabikoze. Nyuma yuko nashyizemo rwa ruvange mwabonye nakoze muri mixture, ndaza kuza nongeremo bino birungo ariyo black pepper, white pepper na fancy paprika. Ni ibirungo bisanzwe, aya niyo mazina bayita black pepper, white pepper na fancy paprika. Niyo byo birungo nongeyemo, urajya wongeramo bitewe n'ubwinshi ushaka. Wowe niba ukunda ibirungo byinshi urajya wongeramo byinshi, niba ukunda ibirungo biringaniye wongeremo ibiringaniye, nabwo niba ukunda ibirungo bikeya wongeremo ibirungo bikeya. Guys, mukomeze murebe uburyo nabikoze. Easy way, n'uburyo bworoshye cyane, nawe ubwawe wakwikorera ya chap ubundi ugateka neza, ukarya neza, ukenjoyinga. Nyuma yo kuba ndi bumarinatinge nta kindi ndi bukore uretse kuba nareka ibyo na marinatinze bikagumaho, nyine ndabifunika ubundi ndeke birestinge. Ndavuga ndeke bigire akanya k'iminota 20 bifundikiye bimeze neza, birimo birivanga ubwabyo. Nyuma y'iminota 20 turaje tugiye gutangira guteka.
ubu ngubu na kintu turi butangire duteka, tugiye gutangira dusa nkaho dutogosa bisanzwe bya bintu twamarinatinze, bya bindi twashizemo za nyama z'inkoko. Iriya ni iriya ni chicken breast nizo nakoresheje. Chicken breast ndaza kuzishyira muri munoza mu safuriya yanjye, nongeremo utuzi duke cyane, ubundi nshyire ku mbabura ndetse ubwabyo bibire, kuko murabizi n'inkoko ubwayo ziproducinga amazi, ubundi ndetse ubwabyo bize kubira. Ubundi nibimara kuza kubira uraza kubona biragenda process by process, ibintu biragenda biba neza. Maze guteka izi nkoko nazitetse nko mu minota 15, nibyo bwonyine, niyo yonyine nakoresheje mu guteka izi nkoko. Nyuma yo kuziteka hamwe ubona ko zamaze kubira neza, zatogose neza, ndaza gufata uru ruvange mbe mbishyize ku ruhande, ubundi nteke isosi yacu. Guys, mbere yo kugira dukora isosi, ahangaha ngiye kubanza nategura ibirungo bimwe na bimwe. Ngiye kubanza mpate igitunguru, mara guhata igitunguru nkore n'ibindi birungo, ubundi dutangire duteke uburyo bworoshye. Guys, nk'uko mubibona nashize ibitunguru biri ku ruhande, biri tayari, poivro iri tayari, tungurusumu ariyo bita haye nayo iri tayari, ndetse murabona no ku ruhande hari itomati. Ziriya ni tomati nabanze gusya, navuga namaze gusya, zimeze neza. Ubundi nta kintu tugiye gukora uretse kuba twatangira guteka. Natangiye bisanzwe, nongeyemo amavuta asanzwe, amavuta y'ubuto, ubundi ndayareka akanya gato amavuta yacu abanza ashye, ubundi nongeremo igitunguru, ubundi igitunguru nacyo tugiteke neza gishye ako kanya, ugihereze akanya ko kuba cyashya neza. Then igitunguru mu gihe kimaze guhindura irangi, nongeyemo poivro zacu, nazo urazirika uba uri gukomeza kugenda ugaragura ibintu byawe kugira ngo bitaza gushirira. Nyuma yaho nongeyemo hayi, maze kongeramo hayi, systeme ni ya yindi imwe, ukomeza ucungira ibintu byawe hafi kugira ngo bitaza gushirira. Ubundi maze kongeramo hayi, nongeyemo za tomati zanjye, nagumye hafi aho ngaho nyine nkomeza kubicungira hafi kugira bitaza gushirira, ngaragura. Itomati zifata akanya kugira ngo zishye, napfundikiyeho nk'iminota 3-4, ubundi ndakomeza ndagaragura kugira ngo ibintu byacu bitaza gushirira ndetse bitaza no gufatira hasi ya. Mu gihe tugaragura itomati zacu kugira ngo zishye, nongeyemo akunyu kugira ngo ibintu bikomeze kumera neza, bikomeze kuryoha neza. Guys, turi gushaka ni produit nziza. Ubundi muzi ko hari marinating nasize ku ruhande, nizo nongeyemo, stock ya marinating nizo nongeyemo.
muri iyi safuriya yacu kugira ngo ibintu bikomeze bibe umusosi, bikomeze biryohe guys. So nyuma yaho komeza gutyo, itomati zimaze gushya, nta kindi nakoze uretse kuba nakongeramo sesitomate nongeyemo ibiyiko 3-4 bya sesitomate, ubundi nta kindi nakoze uretse kuba ndagaragura ibiryo byanjye bigiye gushya mu kanya, ubundi tube twakwenjoyinga. Naragaraguye mu gihe kingana n'iminota 10, sesitomate yanjye nyicungira hafi kugira ngo ishye neza, imere neza guys. Mbone ko sesitomate n'itomate byose byahiye, ubundi nakindi nakoze uretse kuba nongeyemo karoti guys. Karoti zanjye ntabwo nazitogosheje, ni karoti zikiri mbisi. Impamvu nakoze gutya ni ukugira ngo niza kongeramo karoti nkakomeza kugaragura zitaza gupondekana ugasanga byabaye ibintu byapondekanye. Niyo mpamvu nashatse kongeramo karoti like this. Then nyuma yo kongeramo karoti nashyizemo imiteja, nayo ntago itetse, ni imiteja ikiri mibisi nyongeyemo gutya. Nayo impamvu ni ya yindi, kugira ngo imiteja yanjye itaza gupondekana. Nshaka ko imiteja iza gusohoka imeze neza, itapondekanye ndetse na karoti zitapondekanye, kuko guys icyo ndi gukora ahangaha ni isosi, ntago ari potage. So nakomeje kugaragura neza kugira ngo ibiryo byacu bitaza gufata hasi, isupu yacu itaza gufata hasi, ndetse ukabona inashiririye. Then hashize akanya gatoya, nyuma yo kongeramo ya miteja, nongeramo inyama zanjye kwa kundi nyine nazikuye mu safuriya zimeze, nagendeshira ku ruhande, ubundi nazo nsongeyemo. Nyuma yo kongeramo za nyama, nta kindi nkoze uretse kuba nakongeramo amazi makeya cyane, amazi makeya kugira ngo akomeze amfashe guteka bino bintu ntibize gufatana ndetse ntibize gushirira, kuko urazi ko bimaze kuba byinshi mu safuriya. Then nyuma yo kongeramo amazi, ngiye kongeramo amazi kugira ngo nyine nze kuza kubireka bize gushya hamwe ndetse bishye neza. Nyuma yo kubireka nongeyemo uturungo, nashyizemo ikirungo asante guys, mwese murakizi ikirungo asante. Maze gushyiramo ikirungo asante, nashyizemo tena n'akandi gapaprika gakeya, ubundi nta kindi ndakora uretse kuba nagaragura neza kugira ngo making sure ko ibirungo byanjye byageze ahantu hanini, byageze mu safuriya ahantu hose, mbireke bibanze byigaragure neza guys. Ni uburyo bworoshye cyane, murabona ko ari uburyo bworoshye, murabona ko pati yacu guys nshaka ko biza kuza kuba musosi. Isosi rero ngewe guys nkunda kuyirisha umuceri cyane cyane, cyangwa nkayirisha ibirayi, nyine ibirayi bigize gutya bitogosheje guys. Numva nishimye kandi numva nyine nkaho ndi mu rugo guys, numva meze neza, nishimye kuba natetse ibintu ya guys. Murabona ko hashize iminota 30 guys, murareba ukuntu isupu yacu imeze, ni biraryoshye cyane kandi ntabwo byigeze bipondekana, imeze neza guys nkuko mubibona ahangaha ku safuriya. Rero ni nako mbese noneho mu kanwa ho ni double, biraryoshye cyane guys, iraryoshye cyane. Aho uri hose like mwihangane mugerageze this soup, like it's very yummy and yummy. Dore ngiye ni gutya nayiteguye, I'm going to serve myself, ngiye kwenjoyinga guys. Ndizera ko namwe mubibona ko iyi ari isosi imeze neza, isosi iryoshye.
sinzi uburyo nayibabwira gusa it's very yummy. So guys, mukomeze enjoying ibyo nkomeza kubakorera, mbibutsa go subscribing guys, niba utara subscribing please subscribe. Gusubscribing ni ubuntu guys, ndabakunda. Ushaka kunyandikira wanyandikira kuri Instagram, wanyandikira kuri Instagram niho wambona, nitwa Shame Magic nk'uko bibonaho hejuru, Shame Magic guys. Mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao I love you guys. Bisous.